Ubutumwa bwiza buheruka bwahanuwe ko buzaturuka muri Afurika ya gipagani, hakurya y'imigezi ya Etiyopiya. Ubutumwa bwiza buheruka bwahanuwe ko buzaturuka muri Afurika ya gipagani, hakurya y'imigezi ya Etiyopiya. Nitwe bagorozi bahagurutse ngo tubwirize ubutumwa bwiza buhamiriza amahanga yose, imperuka ihere kwize. Nitwe bagorozi bahagurutse ngo tubwirize ubutumwa bwiza buhamiriza amahanga yose, imperuka ihere kwize. Yemwe bantu mwumva ubu butumwa, ubugorozi ntabwo ari inzaduka. Yesu yavuze ko buzakiza imitima ndetse n'uburibwe bw'imibiri. Yemwe bantu mwumva ubu butumwa, ubugorozi ntabwo ari inzaduka. Yesu yavuze ko buzakiza imitima ndetse n'uburibwe bw'imibiri. Ni marayika unduguruka aringanije ijuru, yumva ijwi rye ku ry'uwa gatatu, isi imurikirwe n'ubwiza bwe. Ni marayika unduguruka aringanije ijuru, yumva ijwi rye ku ry'uwa gatatu, isi imurikirwe n'ubwiza bwe. Nawe muvandimwe wumvise iyi nkuru, fata icyemezo witindiganya, aya mahirwe ntabwo azahoraho, ejo hazaza sawe. Nawe muvandimwe wumvise iyi nkuru, fata icyemezo witindiganya, aya mahirwe ntabwo azahoraho, ejo hazaza sawe. Dore inzara igiye gutera yo kubura ijambo ry'Imana, ihane vuba bigishoboka, dore Yesu aragutegereje. Dore inzara igiye gutera yo kubura ijambo ry'Imana, ihane vuba bigishoboka, dore Yesu aragutegereje. Ihane vuba bigishoboka.